Nawe rwose ubundi uba ureba iki muri telefone? Anti, nari ndi kwirebera udusitati tw'abantu. Buri kanya, buri kanya, buri kanya telefone, telefone. Ese nakora iki? Reka njya niyirebera nisekere. Mana yanjye, mba Wese numiwe simbona buriya. uyirimo. Sha, simbona nyine ari nawe bibi. Wese utuma ndebamo ntari mfite gahunda yo kurebamo. Yewe, ni hatari. Kuri hagati aho ngaho Mwereke maze se. kuba urwuki. Wereke igisore kiri kunereta. Icyo simbona nawe bari kuguhamagara atari nawe. Halo? Bite, Naomi? Ni byiza. Amakuru? Ni meza. None ko watimaje udashaka gutaha mu rugo rwawe, bimeze bite? Ariko se wowe, natimaje ntashaka gutaha ko nagiye wowe wampondaguye wenda kunyica? Niyo mpamvu ushaka ko ngaruka mu rugo, uzaza unyure. Uza kugucyura se uturamye ni kwa so, ni kwa nyoko? Ariko Niba Mana. narakubwiye ngo ntubyara, niba utabyara ni njyewe watumye utabyara, ni njye Imana yakuremye. Ukwiye gutaha ukaza mu rugo rwawe. Uvuze ngo iki? Niba njyewe watumye utabyara, niba naravuze ngo ntubyara, ntabwo nateye, ntabwo naciye nk'amabere, sibyo? Ukwiye kuza mu rugo rwawe tukabishakira umuti, tugashaka icyo dukora. Niba kujya kwa muganga tukajya kukuvuza, ariko wikomeza kuntera iseseme ngo nze kugucyura, nza kugucyura naguhaye itike ikujyana kwa mukuru wawe. Hasi undi Didier, ushingiye ku cyo uvuga ngo simbyara? Tujye tujya kwa muganga ngo umenye niba ari utabyara cyangwa ari wowe utabyara. Niyo mpamvu umbwira ngo simbyara? Abagore ngomba kugira uko musa ukwanyu. Noneho dufite icyapa. Niba ushoboye vayo, utaha mu rugo rwawe udategereje ko bagucyura. Niba ushoboye kuza, vayo, kuko hari abakobwa benshi bakeneye kurutahamo, ukomeza gutinda. None barugeramo se bo ntibabyare, bizagenda gute? Cyangwa uwo mugabo niba ashaka kongera abagore babiri, abatumbane mwembi. Ubwo Mana yanjye, noneho ndumiwe pe. Ubwo se koko wazaje kuncyura, ubwo urabona agaciro naba mfite ari akahe kujya mu rugo batancyuye? Icyo nari nguhamagariye, ndashaka kukubwira ni kimwe, reka ngikubwire. Shaka igihe watega itorotoro, wazana moto, wazana igare, wazana bisi, wazana amaguru, sinzi icyo uri buze gutega. Nkeneye kuza mu rugo rwawe. Dore nsigaye nanarara njyenyine nimbaye kananyica. Are. Ibyo ari byo byose, nugura ikibi uri kibi cyanjye, niyemeje kukirigata. Ariko ibintu byo kujya kuneza imiryango yanyu ngo wahukanye hato na hato njye gucyura, ntabyo ushaka. Ariko si ubwo chéri, ibyo ngibyo nibyo ukeneye gusa, nta kindi? Kuki ngo imbeho ngo irari kwica? Noneho urumva ukeneye ko nza nkagupfumbata nkakumara imbeho, ukaza ujya ubona ukuntu nkubita neza, wamara kunkubita ngapfumbata. Aha uzaze kuncyura, nutazaza nyine ubwo ngubwo sinzi. Ntabwo azaza kugucyura rwose. Niba udashobora kuza kwizana mu rugo, niba udashobora kwizana, ni akazi kawe. Noneho urumva ukeneye ko uza kugupfumbata no kukumara imbeho, ukazajya ubona ukuntu mpondagura nk'ingoma y'abaporoso. Mbese ibyo ni byo wari umpamagaye umbwira? Nakubwiraga ko ugomba kuza mu rugo rwawe, ariko witegereze ko uzaza kugucyura, ko ntabwo uwo mwanya mufite, ntabwo nigeze nguha itike ikujyana aho uri. Sawa? Sawa, nabyumvishe. Ubwo ngubwo nanjye ndabitekerezaho, ndaguha igisubizo. Hakoze abagabo b'iki gihe noneho bimeze bite? Agukumbuye kubera ko imbeho imaze kumutunatuna, eh? Nicyo yumva yitunatunye mu buriri nyine, arumva aricyo akumbuye. Ubundi ngera nkondagure, angire nk'ingoma y'abaporoso. Noneho mva agasuzuguro afite, ngo ntabwo azaza kugucyura. Gute se? Umva anti, ntabwo nzi byinshi ku bagore n'abagabo, ariko utazava hano kiriya kigabo cy'igipyisi kitaje kugucyura. Ariko Ibyo se byaba ari ibiki? Reka njye kureba mukuru wanjye tubiganireho. Ubwo nawe urahiye, ndakuzi. Ubwo wakumbuye ibintu, nawe ndakwizi. Didier, amakuru ki se? Aba turi aho. Umeze neza? Bya by'iyi minsi. Ebana, hashize iminsi myinshi. Muraharwa. Ya, niko bimeze, ariko isi y'uyu munsi niko idutegeka. Akazi karaduheranye, no kubera iminsi turimo se ntuyizi? Niko bimeze. Niko bimeze. Ntabwo byoroshye. Mamiriye, amakuru mwebwe? Natwe tura. Okay. Ariko di inaho mari he? Nari hano mu gikari. Wamuhamagara kabisa agasuhuza umugabo. Yego. Ngwino usuhuze umushyitsi. Mami, yo mwe mwameze neza? Turaho, tumeze neza. Nta kibazo. Nsuhuza nkutabishaka. No, it's okay. Mudaherukanye rero. Numva ko mugiye guhora neza cyane nk'abantu maze ibyumweru bitatu mutabonana. Turavugana kuri telefone. Tujya tuvugana kuri telefone. Ibyumweru bitatu kuri telefone yego nibyo, ariko se muhuye amaso ku maso ntabwo biba bihagije. Pas nécessaire. Abantu mudaherukanye. Ya, amva rero Didier. Yes. Hari ubwo iki cyanjye? Uri musanzire wawe. Musanze cyangwa ngo ikindi gitebe njyana ngo nabe ndahamwe harya. Icyo kizana n'ikibi kirakunga n'umuruko. Ni musanzire. Musanze nibyo sawa. Yego. Umva rero Didier. Yego. Ngo naguhamagaye kugira ngo tuganire ku kibazo. Ikibazo ufitanye na Naome. Tugicoce tukibonera umuti. Muri make ntabwo byari bikwiriye rwose ko mubana gutya. Yego ikibazo kirahari, ariko uri ikibazo hari ikintu twita kwirwanirira. Kwirwanirira rero burya wirwanira ntabwo watsinda, cyane cyane ko nzi ko ujya usenga ndetse na Naome mwese murasenga, mbazi rwose musenga cyane. Kuki mutasaba Imana ngo ibatize imbaraga zo kwihanganira ikibazo mufite ko ari itanga urubyaro? Niba uzi amateka ya kera uribuka Sara na Ibrahim ukuntu byagenze, kiriya cyigisho nta kintu kibabwira kweli? Iyo wampamagaye umbwira ko ushaka ko tuganira, ntabwo nari namenye ko ugiye kumbwira ibigendanye n'ibibazo, ahubwo kereka we niba hari ibibazo mwe mwandusha kumenya mu rugo rwanjye mukaba mwabimbwira, ariko jye nta kibazo mfite mu rugo. Urumva ko nta bibazo biri mu rugo rwawe, umugore akaguceka muri ibyumweru bitatu mutabana? Didier, oya, reka tuganire. Burya iyo umuntu ashaka gukiza abavandimwe arararama, sibyo? Reka rero tuganire, winyura hirya cyangwa hino, uko biri kose ko umudamu wari ahangaha ibyumweru bitatu nkuko hari ikibazo, byanze bikunze kirahari. Sasa sinigeze nguhamagara nka nyiri urugo nkubwire ngo nkohereje umushyitsi, sinahamagaye mama Mire mubwire ngo mwoherereje umushyitsi, sibyo? Nawe ntiwigeze umpamagara ngo umbwire ngo ese ko umugore wawe aranjye, numvaga ahubwo ko ushobora kuba waramugize uwa kabiri. Ntabwo sikia kweli, ntabwo nigeze mukoherereza, nigeze guhamagara nkubwira ko nkoherereje umushyitsi se? Okay. Noneho rero niba ntaraguhamagaye nkubwira ko nkoherereje umushyitsi, ntabwo gakwiye kumpamagarira iwawe umbwira ngo uje gukemura ibibazo iwawe, nje gukemura ibibazo iwawe, kandi nta kibazo mfite mu rugo rwanjye, nta kibazo mfite. Ahubwo ntabwo nzi ikintu cyicaje Naomi hano. Didier, oroshya imvugo, iyoroshye nawe dukemura ikibazo, tugikemure. Erega ubu ngundi mukuru wawe nagutanze kujyayo hariya, urumva warukwiye kunyubaha. Rero reka tugane ikibazo aho kuvuga ngo mbatunga ari babiri se simfite uwanjye, ninkenera wa kabiri ntabwo nzaza kugusenyera, urabyumva neza? Ntibonye biranungura vraiment. Ntabwo nibaza ukuntu umugore wanjye ashobora kuza akamara ibyumweru bitatu iwawe ntazi kumwakira. Nagomba kumwakira kuko ni umuvandimwe w'umugore wanjye, icyo cyo kirumvikana. Gusa cisha makeya Didier, cisha makeya dukemura ikibazo. Uyu mugore cyangwa se uyu muramukazi wawe niba akeneye kubaka urugo nahaguruke asubire mu rugo rwe ajye kurwubaka. Ntabwo ikibazo gikemurwa nuko abantu bavuze bagiye guteza ubwega, ntabwo aricyo gikemura ibibazo, ntabwo aricyo gikemura ibibazo vraiment. Didier, Naome, ni iki kibazo gihari gituma usiga umugabo akaza hano? Mutubwire dusase inzobe ibibazo tubikemure. Niho turahera byibura mwembi murebana, mutubwire ibibazo mufite. Yego hano si mu rukiko, ariko turabunga, sibyo? Turagira ngo mutubwire ikibazo, mujye mu mizi, mutubwire ikibazo uko kimeze. Sasa murimo murashaka kuntindira mujya kutwunga, njye nakubwiye ko nta kibazo mfitanye n'uyu mugore. Jusqu'à maintenant ntabwo nzi ikintu kimwicaje hano, nta kibazo mfitanye nawe. Nawe abanza yivugira tubwire ikibazo afite. Nese ubu ngo murabona naba nicaye aha ngaha kuko bikwiye. Uyu mugabo pe yarahindutse, ni ukurirwa nkubita njomba intoki mu maso, antuka nyurira, mbese ibintu byo kumbwira ngo simbyara ngo ndingumba ngo nijya nshira mu maso rwose pe narabye mbona ngiye gupfa, ndabana kugira ngo rero nkampambire sange mukuru wawe. None se niba utabyara, niba ushaka kubaka nk'uko mama wawe yubatse uzamara amazu, mon cher, ngwino mu rugo rwawe. Niba wakomeje amashyiga sava, ariko wivuga ngo ugiye kwiruka, uzahora wiruka. Ubu mukuru wawe ari hano mu rugo rwe, ubu ntabwo ajya agira ikibazo n'umugabo. Ntabwo kuba ugize akabazo gatoya mu rugo bisobanura ko ugomba kwiruka, sibyo? Nese mukuru wanjye kuba yubatse, mukuru wanjye yubakiye ku nkoni, mukuru wanjye yubakiwe ku rutoto no guhora unzengereza ngo simbyara. Ubundi wabwiwe n'iki ko ntabyara? Nuko utabyara nyine, none se uratwite? Nese wanteye inda nanga kuyifata. None se imihango y'umugore n'umugabo ntituyikora? None se ubona ntajya mu mihango y'abagore ngewe? Nyine ndakubaza, ibyo umugore n'umugabo bakora kugira ngo babyare ntitubikora? Okay, sawa. Ntabwo ari ngewe, njye ntabwo ndi Imana yatumye utabyara. Sawa. Sawa. Burya rero Imana iri mu kwishatse. Ariko nanone ikibazo cyanyu imyaka mumaranye ntabwo ari imyaka myinshi ku buryo mwafata umwanzuro wo kuvuga ngo ntitubyara. Imana itanga urubyaro aho ishakiye. Muri mukazi n'ikigoryi ntabwo akeneye kubaka. Niba ashaka kubaka nahaguruka aze mu rugo rwanjye witukana. Please, ntabwo mwampamagariye kugira ngo muze kunesha umwanya. Ntabwo mfite umwanya wo gutinda hano ngaho. Kuko bari kumpamagara. Hari abantu bantegereje. Icara tukemure ikibazo tugiye. No. Please. Niba akeneye gutaha ariko ntabwo discussion yizo no. Sinababwiraga mukagira ngo ndabeshya cyane rwose. Uyu mugabo ni impyisi. Ndako mugabo mubi. Mamireye. Muvandimwe afite ibibazo. Ndabona afite ibibazo kabisa. Njyewe ishusho narinzi kuri Didier ntabwo ariyo mbonye none aha ngaha. Kuko ndabona namwe ni muramfasha iki? Mamireye. Uru rugo koko mwakavuza ko ndusubiramo? Ndabona umuvandimwe wawe yararushye. Yararushye pe, ni n'ibintu bigaragara cyane. Niba umugabo mugenzi wanjye ashobora kuza agakankura biri imbere, utekereza ibibera mu rugo. Oya byo ni ibintu bigaragara biranareba. Ubwo rero naye ntabwo natuma umuvandimwe agenda, ni ukujya mu muriro. Njye ndabona rero reka guma hano tubone turebe ko ibibazo bizakemuka, tuzarebe nibikemuka okay bizaba ari byiza, kandi nibidakemuka nta mpamvu yo kwihambira ku muntu kuko njye hari gushaka cyane rwose. Sinzi rero ntabwo impamvu pe. Gusa ihangane ntajya hinduka habe namba. Gusa ihangane nyine akaje karakirwa. Ubu ko ngo akaje karemerwa kweri kweri. Kanisubire mu bisana nibereye. Ese ubu buriya nabuze icyo mvuga. Turakora iki? Buri mugabo adashaka kumva ibibazo byiwe mu rugo, turakora iki? Njye birandenze abagabo bihagararaho. Ariko hano kandi umugore ntabwo ari ikimodoka utwara ucunga cyangwa ikigorofani ucunga uko ubonye. Harimo n'agasuzuguro ariko. None se niba abantu bicara ko bagumye kuzuzanya, bakicara bakajya inama bakareba icyo gukora, ibi ntibyakugumye no kuzana, bakugumye no kwisabira kwifatira umwanzuro ubwabo, bakajya no kwa muganga bakipimisha. Urabona ko umugabo ntabyo ashobora. Ese niki kigaragaza ko Mireye ari utabyara? Ni ikibazo nyine wenda n'umugabo. Kuki yaba ari utabyara? Ntabwo ikibazo gikomere. Kristo. Yo, zite bana. Musaza mukuru. Kuri hano se musaza. Cyane nibere kuri phone. Guteretas. Reka reka. Meze bite se? Cyane fresh tu. Nari nakubuze mama. Cyane nibiranga ndi kota akazuba. Ariko ngo ufite story byatari. Ntera story z'ukuntu anti nawe yakugize man. Yangeze ibiki? Yaguteye ibiti byadanje ariko. Uriya mukecuru ankubita yarambyaye se. Man njye izo story azintera neza. Ntago yankubise. Ntago yanambashe. None se arankubita ni mama. Arankubita ni papa. Oya nanjye ndabyibaza. Mukuru wanjye. Naye ndabyibaza reba ukuntu urijeye. Baragukubise. Ntago yankubise nta nubwo. Ariko neza story neza man. Ese byagiye. Ntago yankubise man. Ntago yankubise kwari ugutungana gusa bisanzwe urumva. Guterana naka beef ariko bira nta gaciro nabihaye. Nase beef gute nyine. Ngambwira neza. Mbwira neza. Duhera kuvuga uzana ibintu ngo arasuzugura ibiki. Byagenze. Yananyije na grand frère. Urumva utuntu tw'udufuti tw'abagorora bizi. Papa. Urumva anteranye nawe. Utuntu turi aho ngaho tw'ibiganga. Njye rero nagiye ngiye kumutunganya gusa ariko nitwarwanye. Nese umva narwana n'uriya muntu ubundi se yanankubita yambasha. Yari gusa. Ariko sha wihagararaho. Ntabwo wowe nyine turanura urana murezi man. Wihagararaho man kandi yarakudishye man. Ese impamvu batamwirukana. Umva musaza hari amakuru kuomesha nyamara. Aya yese man. Umva njye mfite amakuru ko uriya mukecuru Naomi wamuterese man akagutera indobo. Ngo shwi niyo mpamvu man, niyo mpamvu bumugenda. Abatazaneza n'abantu. Niyo mpamvu bumugenda. Rero turi mugore w'umukecuru. Nanjye bincanga. Wabuze abana hano hanze hose man. Mfite abana benshi banyiruko mfite. Wabuze abana batutereta. Kare. Man, izo stories zintere neza ubundi. Ahubwo umva wowe. Ntago nakweretse. Mfite amakuru yuko hano wazanye cyana. Ahubwo ayo makuru ntiwigeze uyampa. Iki cyana se uko warakibonye wowe? Warakibonye? Wapi? Ahubwo ngiye nazanye hano umwana urukumva. Namera aramwemera azana n'icyo kunywa aramuzimanira. Ni igisabo se? Umva ni igisabo do atengo. Cyo. Ni umuhinde. Naho ubundi uvuga ko uriya mugore man. Ntabwo uriya mugore nashatse kumutereta pe. Oya man, uriya mugore mufite icyo mupfa. Niyo mpamvu uhora umbwira ngo arasuzugura ngo ibiki. Oya gusuzugura arasuzugura. Ngo ateka nabi. Yari yateka ukabwirirwa wowe mbese. Ahaca. Ahubwo wowe ndashaka kunyereka icyo cyana. Icyo cyana we oya ndakikwereka ariko ayo makuru wayangijeho neza. Kumva umbwira ukuntu mwarwanye. Sore nkawe nemera. Ntago ntitwarwana ufite sinanamutereta urumva. Oya ngiye mfite amakuru 100% urikumva. Ntago namutereta. Ngo yaragutimbuye man. Yaraguhonze. N'ibyuma nterura. Nanjye binyobere. Ngeze turi uriya mukecuru. Mbwira man. Panga kuno umwana bamugarura hano dubaye urumva tunamuganirize nta nubwo nje uriya mukecuru nanamutereta man. Wowe ibyo uriya mukecuru bireke sibyo? Uriya mukecuru ntago namutereta man. Unyemye amakuru ntago uriya mukecuru namutereta kabisa. Nta nubwo twarwana ni kandi mfite story ko papa urumva ahubwo sane kumva kumbwira ibintu story ko yaguhonze man. Reka. None murezi man ngaraza. Hari byinshi nyuma y'ibyo mbona nyamara. Ushatse wambwira man. Wapi. Ushatse wambwira. Ahubwo sandi kumva uri kunzanira ibintu byinshi urumva. Ahubwo umva uze kumbazira papa wawe impamvu atamwirukana n'ikintu arindiriye. Amwirukanira iki se? Nese undi arahakora. Naomi ko yitonda hari umuntu abangamira muri uru rugo. Nagende rwose. Ntabwo yankubise man. Ahubwo fasha gutya. Hari ikishi inyuma y'ibyo mbona kabisa. Sasha bunyemye amakuru nyine ntakunda. Ntabwo yankwitura umugore mwana. Utazi umugore mwana. Angubita.